Muraho neza abantu b'Imana, muri iyi videwo tugiye kubasobanurira inzozi zikomeye cyane. Kurota umuntu wapfuye akagaruka, benshi barazirota, bamwe bakikanga, abandi bakagira amatsiko, ese iyo nzozi iba ifite ubusobanuro ki cyangwa se ubutumwa ki? Ese iba ari ikimenyetso cy'umutekano cyangwa igihano? Reba iyi videwo kugeza ku musozo, uraza gusobanukirwa ubusobanuro bw'inzozi zijyanye n'umuntu wapfuye. Igisobanuro cya mbere, umuntu wapfuye akagusuhuza cyangwa iyo urota umuntu wapfuye muri rusange. Iyo urota umuntu wapfuye agusuhuza cyangwa akubwira amagambo yoroheje, ahanini ni ikimenyetso cy'uko yakundaga kugufasha kandi ashaka kuguha ubutumwa bwo gukomeza kugira icyizere. Ibi bibaho cyane ku bantu bapfushije ababyeyi, inshuti cyangwa abavandimwe, bashobora kuba bari kugusabira cyangwa bakubwira ko ubaye mbese bakubwira ko ubayeho nta kwiheba. Igisobanuro cy'inzozi ya kabiri, umuntu wapfuye asa neza cyangwa aseka, yambaye imyenda yera cyangwa se yambaye imyenda myiza. Iyo uwo muntu agaragara yambaye umwenda w'umweru, aseka cyangwa ameze neza, ni ikimenyetso cy'uko ari amahoro. Abo bantu baba baratabarutse neza kandi bashobora kuba baza mu nzozi zawe mu rwego rwo kugukomeza, cyane cyane igihe ufite ikibazo. Bishobora kandi kukwereka ko hari amahoro mu byo ukora, ni nk'umuburo w'uko ibyo urimo gukora ari amahoro. Igisobanuro cya gatatu kijyanye n'inzozi zijyanye n'urupfu, kurota umuntu wapfuye arakaye cyangwa akubwira amagambo ababaje cyangwa se akubwira nabi muri rusange. Iyo urota umuntu wapfuye ari mu burakari, arira cyangwa avuga amagambo ababaje cyangwa se agutuka, ashobora kuba hari ibitaragenze neza hagati yanyu mbere y'uko apfa. Ibi biba cyane ku bantu bapfushije nta mwanya wo kubabarirana babonye, ugasanga umuntu wapfushije umuntu, ugasanga umuntu mbere y'uko apfa hari ibibazo mwari mufitanye agapfa mutagize ute, mutababariranye. Bishobora no kugaragaza ko umutima wawe wishinja icyaha. Ni ikimenyetso cyo kwisuzuma, gusenga no gusaba imbabazi. Niyo byaba byararenze wasaba imbabazi nta kibazo. Muri izi nzozi icyitonderwa, izi nzozi ntizikwiye guterwa ubwoba cyangwa se gutera ubwoba, ahubwo ni inzira z'umutima cyangwa iz'ubuzima bwo mu mwuka zishaka ko witonda ku byo ukora. Si buri nzozi ifite igisobanuro cyiza cyangwa kibi, ahubwo zose ziba zivuga byinshi ku buzima bwawe bw'ubu cyangwa ubw'ejo hazaza. Ese wigeze kurota umuntu wapfuye akakubwira amagambo runaka? Andika hasi icyo yakubwiye muri comment. Kora subscribe kugira ngo utazacikwa n'andi mayobera y'inzozi. Ubutaha tuzasobanura inzozi zijyanye no gusambana n'abo utazi cyangwa se uzi. Turagukunda kandi turakwishimiye cyane.